Muraho neza, ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze kuri Jose Official TV. Abantu mukunda ibyo dukora, ndabifuriza amahoro y'Imana. Uyu munsi tugiye guteka igikoma, igikoma kizwi nk'igikoma cyo mu Biryogo, igikoma gikundwa n'abantu batari bakeya, ariko kiryoha cyane, kiryoha mu buryo budasanzwe. Niba ari ubwa mbere ubonye iyi channel, ubanze ukore subscribe, ubundi ubane natwe. Dufite rero isafuriya hano. Ukuntu tugiye gutangira, turafata isafuriya dushyiremo agashashi kamwe k'amata, amata asanzwe yo mu gashashi cyangwa se y'Inyange, cyangwa aya ngaya yitwa Top Milk. Dufite n'igikombe cy'amazi, igikombe cy'inusu. Ubwo ariya mata yari inusu, turashyiramo inusu y'igikombe cy'amazi. Turashyiramo rero tubivange, noneho dutangire duteke aya mata n'amazi. Ngewe ni uku ngiteka kandi kikaza kiryoshye. Kuvuga ngo twize kujya mu Biryogo dusangayo igikoma kiryoshye, ndibaza igikoma bagiteka gute, ariko naze gusanga byoroshye, niyo mpamvu ngiye kubibasangiza. Turafata ifu y'akawunga, ikawunga isanzwe duteka cyangwa se ifu y'ibigori. Turayifata, nabanje kuyiyungurura kugira ngo ibe ifite isuku ihagije kandi itaza kuzamo utuntu tw'utubumbe. Niko mbigenza, njye ntabwo njya nkoresha ifu itayunguruye. Noneho tugiye kubanza dukoroge amata yacu n'amazi, nabyo turabitereka ku muriro. Reka rero dufate ifu tuyikoroge neza, tubanze tuyinoze. Mbere yo gushyiraho amata n'amazi, kubera bishya vuba, njye ndabanza nkakoroga ifu, kubera ko ushobora kubishyiraho bigahita amata agahita abira utarasoza gukoroga, ariko ushobora no kubikorera icyarimwe. Ndayikorogesha umutozo kugira ngo inoge neza, itaza kuzamo utuntu tw'utubumbe. Niba uri mushyashya kuri iyi channel, nk'uko nabivuze, ujye ubanza ukore subscribe kandi urebe ahantu hari inzogera, hari akantu kameze nk'inzogera, ukandeho kugira ngo ubutaha nidukora video yo guteka ujye uhita ubona notification, cyangwa se YouTube ijye ihita ikubwira ko twakoze video nshyashya. Tumaze gukoroga rero ifu yacu. Dore ibikoresho turi buze gukenera kugira ngo duteke. Turaza gukenera shokora, turaza gukenera bureba, turaza no gukenera isukari. Ni ukuvuga rero tugiye kubanza duteke amata n'amazi twabivanze. Ushobora gukoresha amata yonyine, ushobora no gukoresha ubivanze n'amazi. Njye nuko mbigenza. Amata iyo amaze kubira, urabona ko amata ahita ashya vuba vuba, ni ibintu byihuta. Ugahita ushyiramo rwa ruvange ya kawunga yacu, ifu ya kawunga cyangwa se ifu y'ibigori. Ufite ibigori nibyo wakoresha, kuko ibigori bigira igikoma cyiza kurusha kawunga. Njyewe mfite kawunga niyo ngiye gukoresha, igikoma kiba kiryoshye. Nuza gukunda iyi video rero ukore like. Iyo tumaze gushyiramo ifu turakoroga neza bikanoga, twarangiza tukaguma tugaragura. Ndaguma ngaraguza umutozo kugira ngo hataza kuzamo ibibumbe. Nkunda gutekesha igikoma umutozo, ntabwo nzi impamvu, ariko nta yindi mpamvu, ni ukugira ngo kinoge neza. Reka dukoroge, turaguma tuvange mpaka kibiri. Iyo udahise ukoroga bihita bifatamo hasi bigashirira, biba byiza iyo ukoroze kitarashirira. Noneho nk'uko nabivuze, ukore like, ukore share, ukore comment. Dushyizemo isukari. Isukari napimye, uko napimye ibiyiko 4 by'ifu, rero hano naho napimye isukari ibiyiko 4, kuko iki gikoma kubera ibirungo biba birimo n'amata gikora isukari cyane. Nongeyemo tuzi ko kirafashe cyane, ntabwo cyaza gushya udashyizemo amazi makeya, ntabwo cyaza gushya neza. Nongeyemo amazi rero kugira ngo kibashe kurekurana. Nuza kubona iyi video uyigushimishije, uze gukora like, mukore subscribe nimba ari ubwa mbere ubonye iyi channel, kandi nimba warakoze subscribe ukaba utarakora ku nzogera, ukande kuri ako kantu kameze nk'inzogera kugira ngo igihe cyose nzajya nkora video ujye uhita ubona notification. Hanyuma iyi video nuyikunda, ukaba uzi umuntu ukunda igikoma, uyimwoherereze. Ariko niba waba udakunda igikoma iki ngiki, ndakubwiza ukuri wagikunda. Uyimwoherereze kugira ngo igihe cyose tuzajya dukora, nako nawe ayirebe akore like, kandi nawe akore. Nako nayireba arakora ibyo mvuze. Uyisharinge ku bantu benshi, igere ku bantu benshi nimba ukunda iyi channel. Igikoma rero twagitetse kimara umwanya kirashya. Iyo kimaze gushya rero bureba ushyiramo cyahiye. No mu biryogo niko babigenza, bagishyira muri teremunsi, ariko iyo bagiye kugiseriva umuntu bahita bashyiramo akabureba. Bureba uyishyiramo igikoma kimaze gushya ukagaragura nka gutya. Njye ntabwo nirirwa ngishyira muri teremunsi kubera ko n'ubundi abo ngiye kugiha, tugiye kugihoza mpite nkibaha ako kanya. Nakoze igikoma gihaza abana 4. Haravamo udukombe 4 turinganiye two guha abana, niyo mpamvu ngikoze gutya. Rero bureba turayigaragura ibanze ishongere muri cya gikoma cyacu. Bureba ntabwo irashonga neza, reka dushyiremo na shokora. Turashyiramo shokora yo kunywa iyo ari yo yose ufite. Hari izitwa coko, hari n'iyi ngiyi harya yitwa ngo iki. Nuko rero tubigenza, turashyiramo shokora na bureba. Shokora rero ngenda nshyiramo gake gake bitewe n'uko ushobora gushyiramo rwinshi bikijima cyane. Nshyizemo gake mbanze ndeba agace k'agafuniko kugira ngo mbanze ngaragure ndebe. Na bureba nashyizemo ikiyiko kimwe. Igikoma rero kiraryoshye, kiba kinafite impumuro nziza cyane, na wa mwana udakunda igikoma arakinywa pe. Nimba ufite umwana wanga igikoma, ukaba ufite umwana wifuza ko yongera ibiro, uzamuye kino gikoma uzambwira, azakinywa akimuryohere. Niba ufite umwana wifuza ko akunda igikoma, uzamuhe kino gikoma, nacyanga sha sinzi pe. N'abantu bakuru rero baragikunda, uzajya ugiteka nimba ufite umuryango munini, ugitekera abantu bakinywe bazagushimira. Turavanga rero n'umutozo, igikoma cyahiye ubu ngubu tugiye kugiseriva. Turarindira gihoremo gakeya kurushaho, ariko shokora nabonaga ari gake, na hano naje kongeramo akandi. Ugenda uvanga nyine, urabona igikoma akenshi tumenyere ko igikoma kiba gifite akabara kameze nka gutya nyine kano muri kureba. Igikoma rero kiratunganye, kirasa neza, no guhora gitangiye guhora. Nimba ari ubwa mbere ubonye iyi channel cyangwa se warebye ukagera ku musozo, ukore subscribe nimba utarakora subscribe, kandi noneho wakoze subscribe ukore ku nzogera. Yego, hanyuma mfite amavideo menshi nakoze atandukanye, ushobora kwinjira aho hasi handitse Jose Official TV ukinjiramo, ukareba, ukinjira muri channel neza, warangiza ukajya ahanditse videos cyangwa playlist, urebamo amavideo menshi atandukanye, ukayareba yose. Rero dushyira no ku ntoki tukumva ko gihiye. Numva nkoresha ikiyiko nkashyira ku ntoki nkumva ko gihiye, nako ko isukari yakoze. Iyo isukari yakoze rero nta kindi dukora usibye guhita dushyira mu matasi tugaha abana. Igikoma rero nimba ushaka ko umwana wawe azabyibuha yiyongera ibiro, ushobora kumuhesha umugati ukamushyiraho n'imbuto nkeya, ariko ibyiza urabanza ukamuha igikoma ukamuha n'uwo mugati, imbuto ukaza kuzimuha nyuma, kuko nubimuhera rimwe arahita abyanga kubera arabona ari byinshi. Murakoze rero gukurikira video yose, naho ubutaha murakoze cyane.